Ijwi ry'igitabo. Igitabo se kiravuga? Igitabo kiravuga. Kivuga iki ubwo? Kurikira wumve. Ijwi ry'igitabo ni ikiganiro kikugezaho inkuru zo mu bitabo bitandukanye. Ubuzima bufite intego. Ringaniza intego z'ubuzima bwawe. Mubeho ubuzima bwanyu nk'abantu bashyira mu gaciro, mwe kubaho nk'abatazi agaciro k'ubuzima, ahubwo mubeho nk'abazi icyo ubuzima ari cyo. Abefeso 5:15. Ntimureke ingeso mbi z'abanyabyaha zibakurura mu nzira iyobye ngo bibateshe gushikama kwanyu. Hahirwa abafite ubuzima buringanije intego zose, nibo bazarama kuruta abandi bose. Kimwe mu mikino mpuzamahanga bakora mu gihe cy'iki habamo uwo bita pentathlon, ugizwe n'imikino itanu: kurashisha imbunda ya masotera, kurwanisha inkota, gusiganwa ku ifarasi, kwiruka no koga. Intego y'umukinnyi wuzuye wa pentathlon ni ugutsinda muri iyi mikino uko ari itanu, si muri umwe cyangwa ibiri gusa. Ubuzima bwawe nabwo ni nk'umukino wa pentathlon w'intego eshanu, kandi zose ugomba kuziringaniza. Izo ntego abakristo bo mu itorero rya mbere bazishyize mu bikorwa nk'uko tubibona mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa mu gice cya 2. Pawulo azisobanura neza mu rwandiko yandikiye Abefeso mu gice cya 4, kandi Yesu yazerekanye mu buzima bwe nk'uko byanditswe muri Yohani 17. Ariko zashyizwe mu magambo make mu itegeko riruta ayandi no mu nshingano iruta izindi Yesu yasigiye abamwizeye. Ayo mahame abiri atanga inshamake y'ibyanditswe muri iki gitabo, intego eshanu z'Imana ku buzima bwawe. Intego ya mbere: ukundisha Imana umutima wawe wose. Waremewe gushima Imana. Intego y'ubuzima bwawe ni ugukunda Imana mu buryo bwo kuyiramya. Intego ya kabiri: ukunde mugenzi wawe nkawe ubwawe. Waremewe gukorera abandi, niyo mpamvu intego y'ubuzima bwawe ari ugukunda abandi ukabigaragariza mu mirimo y'urukundo. Intego ya gatatu: mugende muhindure abantu abigishwa. Waremewe gukwiza ubutumwa bwiza, niyo mpamvu indi ntego y'ubuzima bwawe ari ukujyana ubutumwa bw'Imana ukoresheje ivugabutumwa. Intego ya kane: mubabatize. Waremewe kuba urugingo rw'umuryango w'Imana, niyo mpamvu indi ntego y'ubuzima bwawe ari ukwifatanya n'itorero ry'Imana mugirana ubusabane. Intego ya gatanu: mubigishe kwitondera ibyo nababwiye byose. Waremewe guhinduka ugasa na Kristo, niyo mpamvu indi ntego y'ubuzima bwawe ari ugukura ku bw'inyigisho zikurera nk'umwigishwa. Niwe witangira kumvira itegeko risumba ayandi, ugasohoza inshingano iruta izindi, uzahinduka umukristo ukomeye. Kuringaniza izi ntego eshanu ntabwo byoroshye. Twese dukunda guha umwanya n'agaciro kanini intego twumva zaradutwaye umutima, izindi tukazirengagiza. N'amatorero nayo ni uko abigenza. Ariko ushobora kuringaniza izo ntego zose mu buzima bwawe kandi ntuteshuke. Uramutse ushatse itsinda rito mufatanya kwibukiranya, ugenzura kenshi aho ugeze mu migendere yawe, wandika aho ugeze muri ajenda yawe, kandi ukajya ubwira abandi ibyo wize mu buzima bwawe. Iyo ni imirimo ine y'ingenzi ku muntu ushaka kugira ubuzima bufite intego. Niba wumva ufite ku mutima kudatsuka ku ntego zawe, uzakenera kwimenyereza ibyo bintu bine. Ubiganireho n'inshuti mufatanya mu by'ubugingo cyangwa itsinda rito. Uburyo bwiza bwo gufata amahame wumvise muri iki gitabo ni ukuyaganiraho n'abandi mu itsinda rito. Bibiliya iravuga ngo uko icyuma gityazwa ku kindi cyuma niko umuntu yigishwa na mugenzi we. Twiga neza iyo turi mu bandi. Kuganira n'abandi bityaza ibitekerezo byacu kandi bigakomeza imizi y'ibyo twemera. Reka ngutere umwete cyane ngo ushake abantu b'inshuti, maze mukore itsinda rigamije ubuzima bufite intego, maze mujye mufatanya kumva ibice bitandukanye by'iyi nkuru byibura rimwe mu cyumweru. Muganire ku byo mwize muri buri gice n'uburyo mwabishyira mu bikorwa. Mugende mwibaza muti twabikoraho iki? None se tubigenze dute? Ibi birashaka kumbwira iki mu buzima bwanjye, mu muryango wanjye, mu itorero ryanjye? Ese ngiye kubikoraho iki? Pawulo yaranditse ngo ibyo mwize aba ari byo mukora. Itsinda rito rifite umumaro munini urenze ibyo wakumva mu nkuru. Ushobora gutanga ibitekerezo kandi ukunguka ibindi ku byo wize. Mushobora kuganira ku ngero zifatika zivuye mu buzima bwa buri munsi. Mushobora gusengerana mugaterana umwete mu buryo bwo gushyira mu bikorwa izi ntego. Mujye mwibuka ko twagenewe gukura dufatanije, aho gukura buri wese ari nyamwigendaho. Bibiliya iravuga ngo muhumurizanye kandi muterane inkunga. Ndagushishikariza kandi kujya usoma ukiga Bibiliya uri wenyine. Ubundi Bibiliya yagenewe kwigwa ushingiye ku mirongo, ku bice ndetse no ku gitabo cyuzuye. Igitabo cyitwa Person Bible Study Methods cyabigufashamo niba uzi Icyongereza. Ugenzure kenshi aho ugeze mu by'ubugingo. Uburyo bwiza bwo kuringaniza ziriya ntego eshanu mu buzima bwawe ni ukwisuzuma kenshi. Imana iha agaciro kanini akamenyero ko kwisuzuma. Inshuro zigera kuri eshanu Bibiliya itubwira ko tugomba kwisuzuma, tukagenzura ubuzima bwacu bwo mu mwuka. Bibiliya iravuga ngo: "Mwisuzume ubwanyu, mumenye niba mushikamye mu byizerwa. Mwe kugenda gusa mujya iyo abandi bagiye, mwibwira ko byose bimeze neza. Mujye mwisuzuma kenshi, mwisuzume, kandi nimubona mutsindwa, murebe icyo mwabikoraho." Kugira ngo ugire ubuzima bwiza mu buryo bw'umubiri, ukenera kwisuzumisha ku muganga, akareba bimwe mu bintu by'ingenzi nk'umuvuduko w'amaraso, ibipimo by'ubushyuhe, uburebure n'ibindi. No mu bugingo bwawe nabyo ni uko. Ukwiriye kugenzura ibintu bitanu by'ingenzi, ari byo: kuramya, ubusabane, gukura mu mico, imirimo no kuvuga ubutumwa. Yeremiya yatanze inama igira iti: "Dutekereze inzira zacu, tuzigenzure, tubone gushyira ubuzima bwacu ku murongo unogeye Imana." Mu itorero Saddleback hashyizweho igipimo cyoroshye cy'umuntu akoresha yigenzura, kandi iyo mfashanyigisho yagiriye abantu ibihumbi akamaro, ibafasha gushikama mu ntego zo kunezeza Imana. Paul yarabivuze ngo: "Nk'uko mwabyiyemeje mufite ubwuzu, abe ariko mubishyira mu bikorwa." Wandike muri ajenda yawe uko ugenda utera imbere. Uburyo bwiza bwo gushimangira kujya mbere kwawe mu gusohoza intego z'Imana mu buzima bwawe ni ukugira ajenda y'ubuzima bwawe bwo mu mwuka. Ntabwo ari ikaye wandikamo ibyo wanyuzemo byose, ahubwo ni ahantu wandika amasomo y'ubuzima udashaka kuzibagirwa. Bibiliya iravuga ngo ni ngombwa ko twita cyane ku byo twumvise kugira ngo tudatembanwa tukabivamo. Iteka twibuka ibyo twanditse. Kwandika bituma usobanukirwa neza ibyo Imana irimo gukora mu buzima bwawe. Dawson Trotman yajyaga avuga ngo: "Ibitekerezo biravanguka bigasobanuka iyo utangiye kubyandika." Bibiliya iduha ingero nyinshi aho Imana yagiye ibwira abantu bayo ngo bandike ibyo bize. Hari aho igira iti: "Nk'uko Imana yari yabimutegetse, Mose yandika iby'urugendo rwabo." Ese ntabwo unezezwa n'uko Mose yumviye Imana akandika urugendo rw'Abisirayeli? Iyaba yarabaye umunebwe, ntabwo tuba dufite amasomo akomeye dusanga mu gitabo cyo Kuva. N'ubwo urugendo rw'ubuzima bwawe rutazasomwa na benshi nk'urwa Mose, narwo rufite akamaro. Uburyo bumwe bwo guhindura Bibiliya mu Cyongereza cy'ubu bwanditse ngo: "Mose yandika buri ndaro y'urugendo rwabo." Ubuzima bwawe ni urugendo, kandi buri rugendo rwagombye kugira aho rwandikwa. Ndizera ko uzandika intera z'urugendo rwawe rw'ubuzima bufite intego. Ntuzandike gusa ibintu byiza byakunejeje nk'uko Dawidi yabigenje. Ujye wandika gushidikanya kwawe, ubwoba n'intambara unyuramo mu rugendo rwawe n'Imana. Amasomo akomeye y'ubuzima bwacu nayo dukura mu mibabaro, kandi Bibiliya ivuga ko Imana yo yandika n'amarira yacu. Igihe cyose habayeho ibibazo, ujye wibuka ko Imana ibikoresha kugira ngo isohoze za nshingano eshanu zose mu buzima bwawe. Ibibazo bigutera gutumbira Imana, bigatuma wegerana n'abandi mu busabane, bikubaka muri wowe imico nk'iya Kristo, bikaguha uburyo bwo gukora ibikorwa by'urukundo, kandi bikaguha ubuhamya. Buri kibazo kiba gifite intego. Mu gihe ari mu bibazo bimuruhije, umwanditsi wa Zaburi yagize ati: "Wandikire ab'igihe kizaza ibyo Uwiteka yakoze, kugira ngo abazavuka bazasingize Uwiteka." Uzaba ugiriye neza abazaza nyuma yawe niwandika ubuhamya bw'uburyo Imana yagufashije gusohoza imigambi yayo ku isi. Ni ubuhamya buzahora buvuga n'igihe uzaba wararangije urugendo uri mu ijuru, ugeze ku bandi ibyo wamenye. Niba ushaka gukomeza gukura, uburyo bwiza bwo kwiga ibindi byinshi ni ukugeza ku bandi ibyo wamaze kwiga. Igitabo cy'Imigani kiratubwira ngo: "Uhesha abandi umugisha nawe azahabwa umugisha mwinshi. Abafasha abandi nabo bazafashwa. Abageza ku bandi ibyo Imana yabigishije, izabaha ibindi birenzeho." Noneho ubwo wasobanukiwe n'intego z'ubuzima, ni umurimo wawe kugeza ku bandi ubwo butumwa. Imana iraguhamagarira kuba intumwa yayo. Pawulo yaranditse ngo: "Ndashaka ko ibyo bintu uzabibwira abigishwa b'abiringirwa, bashobora nabo kubibwira abandi. Muri iki gitabo nakugejejeho ibyo abandi banyigishije ku ntego z'ubuzima. Ubu noneho nawe ni umurimo wawe kubigeza ku bandi." Uzi abantu amagana n'amagana batazi intego y'ubuzima bwabo. Uzasangire aya mahame n'abana bawe, inshuti zawe, abaturanyi n'abo mukorana. Uko ugenda wunguka byinshi uzi, niko Imana iba igutegerejeho gukoresha ubwo bwenge gufasha abandi. Yakobo yaravuze ngo: "Uzi icyiza cyagombye gukorwa ariko ntagikore, aba akoze icyaha." Kumenya bikongerera inshingano, ariko kugeza ku bandi intego y'ubuzima ntabwo ari inshingano gusa, ni imwe mu migisha ushobora guhabwa mu buzima. Tekereza nawe ukuntu isi yahinduka buri muntu wese aramutse azi intego y'ubuzima bwe. Pawulo yaravuze ngo: "Niwe wigisha bene data ibi, uzaba ubaye umugaragu mwiza wa Kristo." Intego ya byose ni icyubahiro cy'Imana. Impamvu tugeza ku bandi ibyo twize ni ukugira ngo Imana ihabwe icyubahiro kandi ubwami bwayo bwaguke. Ijoro mbere y'uko abambwa. Yesu yahaye raporo Imana Se agira ati: "Nakubahishije mu isi kuko narangije umurimo wampaye gukora." Igihe Yesu yasengaga ayo magambo, yari atarapfira ibyaha byacu. Ubwo se umurimo yari arangije wari uwuhe? Muri ayo magambo agomba kuba yaravugaga ikindi kitari ukuducungura. Igisubizo kiri mu byo yavuze mu mirongo 20 ikurikiraho mu isengesho rye. Yesu yabwiye Imana Data ibyo yari yarakoze muri iyo myaka 3 irangiye: gutegura abigishwa be ngo babeho basohoza imigambi y'Imana. Yari yarabafashije kumenya gukunda Imana, kuramya. Yari yarabigishije gukundana, ubusabane. Yari yarabahaye ijambo ry'Imana ngo bashobore gukura bagere ku kigero gishyitse mu abigishwa. Yari yaraberetse uburyo bwo gufasha abandi, imirimo y'urukundo, kandi yaboherereje kubwira abandi ivugabutumwa. Yesu yari icyitegererezo cy'ubuzima bufite intego, kandi yigishije abandi uburyo bwo kugira bene ubwo buzima nabo. Uwo niwo murimo yavugaga uzazanira Imana icyubahiro. Uno munsi Imana ihamagarira buri wese muri twe gukora uwo murimo. Imana ishaka ko tugendera mu ntego zayo, ariko ikanashaka ko dufasha abandi ngo nabo babeho batyo. Imana ishaka ko tuzana abandi kuri Kristo, ishaka ko tubamwegereza ngo bagirane ubusabane, tukabafasha gukura kandi bakamenya umwanya wabo mu murimo w'Imana, kandi bagasohoka bakajyana ubutumwa mu bandi. Ubwo nibwo buzima bufite intego. Uko waba ungana kose, imyaka ushigaje yo kubaho ishobora kuba imyaka myiza cyane, kuko ushobora gutangira kubaho ubuzima bufite intego guhera uyu munsi. Urakoze cyane kubw'uyu mwanya. Imana iguha umugisha. Dusubire ubutaha.